ikiza nakundi y'Imana nuko itareba uko uwo muntu arecha cyangwa kwangana hari iyo umuntu asenga mbanze ncaha yabona ibyo ari gusengera wenda bidahise bishoboka ko kanya akaba yakwibwira ko hari Imana itamwumvise ariko hoya hari igihe ari wowe usenga wibwira ko bitabaye cyangwa se n'ugusengera akagira ngo nta kiraba ariko burya mu maso y'Imana haba habaye ikintu kidasanzwe hari igihe Imana igutunguza ibintu nawe ukagira ngo ni inzozi Yesu ashimwe cyane twongeye kunezezwa n'Imana cyane muri uyu mwanya mwiza duhawe n'Imana kugira ngo tuboneke muri uyu mwanya wo kuvuga ijambo ry'Imana ndetse n'ubuhamya kugira ngo dukomeze tubane ari mwebwe muteze amatwi ndetse dusabira umugisha ukomeye gahunda yashyizweho n'ubwoko bw'Imana cyangwa se n'abana b'Imana kugira ngo bategurie iki kiganiro tuzayadukurikirana tujya no hino mu buryo bw'abantu batandukanye rero dusabiye umugisha Isezerano TV abakozi bayo bose bahabwa umugisha kubwo iki gikorwa bateguye kiza cyo kugira ngo ubutumwa bwiza bwamamare rero tunejejwe n'Imana kongera kuba imbere y'Imana nongeye kugaruka rero ni Ngeri Zinderike mu minsi yashize twize tubana mu buryo bw'ubuhamya kandi ndumva naragiye mbona abantu tuvugana hirya no hino bambwira ko ibintu bimeze neza tugira gusengana tugira kubana Imana ibaho umugisha cyane nanone rero nkuko bisanzwe nari nababwiye ko nteranira mu itorero rya ADPR Paruwasi ya Rugarama mudugudu wa Beteri nkababwira ko ndi umugabo ufite umudamu tubyaranye kane ariko kandi hariho abana batatu hari umwe watashye mu ijuru nuko turi ntawe nduravuka twongeye kubana namwe rero uyu munsi turifuza ko habo kuganira ijambo rivuze ko gusenga ari urufunguzo rukingura imiryango iyo ariyo yose turaza kuba tuganira ariko kandi iyo ariwo mutwe tugendere mu buhamya cyangwa ijambo ry'Imana tuza kuvuga bigaragaza ko gusenga hari mwimbaraga z'urufunguzo rukingura imiryango yewe naho yabiri mu mugese yarananiranye Imana iduhana umugisha rero mbere yuko dukomeza turagira ngo dusome ijambo ry'Imana dusanze mu gitabo cya kabiri cy'ibyo ku ngoma turasoma ibice byaho birindwi turahera ku murongo wa 12 byenda turangize n'umurongo wa 16 Imana iduhana umugisha hari ijambo rivuze ngo hanyuma Uwiteka yereka Salomo nijoro aramubwira ati numvise gusenga kwawe maze nitoraniriza ahantu ngo habe inzu yo gutambirwamo ibitambo nindamuka nyinzi ijuru imvura ntigwe cyangwa nintegeka inzige ngo zone igihugu cyangwa ninohereza mugiga mu bantu banjye 14 yaravuze ngo maze abantu banjye bitiriwe izina ryanjye nibicisha bugufi bagasenga bashaka mu maso hanjye bagahindukira bakareka ingeso zabo mbi nanjye nzumva ndi mu ijuru mbabarira igicumuro cyabo mbakiriza igihugu 15 aravuze ngo uhereye none amaso yanjye azajya areba n'amatwi yanjye azajya yumva gusenga gusengerwa aha hantu 16 aravuze ngo kuko ubu nitoranirije iyi nzu nkayereza kugira ngo izina ryanjye ribe mu iteka ryose n'umutima wanjye n'amaso yanjye bizayihoramo iminsi yose Imana ishimwe cyane rero ndumva nshaka kugufasha wowe ugiye kubuteza amatwi iki kiganiro n'ijambo ry'Imana kugira ngo nkwereke inzira cyangwa se nkwereke umuryango cyangwa nkwereke urufunguzo rwaza gutuma hari ibintu byaba byarananiranye ariko byashoborwa n'amasengesho iyo tuvuga ibi ntabwo twahera mu buhamya bw'uko hari inzira twagiye tubamo rimwe na rimwe zigaragara ko ndetse abantu bakazikomantaho bakabona ko bitashoboka ko twavaho twari turi ariko uko tugiye dusenga twegera Imana dusabana n'Imana hari tape Imana igenda ituvanaho ikagenda idushyira ku yindi hari ahantu Imana igenda idukura ikagenda idushyira na bamwe bavugaga yuko ahari ntacyo tuzimarira uyu munsi bakaba badushyira mu bakenewe cyangwa se mu bo bakenera kubwo impamvu zo kugenda dusenga twegera Imana niyo mpamvu rero nawe nshaka kukubwira ngo hari inzira imwe itaramenywa n'abantu bose ariko wowe uyu mwanya wamenya
ikakuvana mu bintu byose byari byarananiranye Imana ishimwe cyane nta yindi ningi yo gusenga mu bantu twagiye tubana nigeze mbabwira no mu rugo bahamya n'ubabanza ashobora kuba naravuze mwaya magambo naravuze ngo umuntu ashobora guhura n'ikibazo amategeko akakinanirwa agahura n'ikibazo amadiplome akomeye akakinanirwa agahura n'ikibazo abantu barebare cyane bakomeye bazwi kikabananira ariko upfukamya senga ari kumwe n'Imana neza yavuga izina rya Yesu ibyo bintu byari byarananiranye byose bikagira gute bigashoboka rimwe muzabibona umuntu ashobora guterwa n'imbaraga zindi zirwanya abantu bakamujyana indera bakavura bikanga dogiteri wese wabuzwi haba ku isi yose akagerageza bikananirana ariko umunyamasengesho ikiza nakundiye Imana nuko itareba uko uwo muntu arecya cyangwa kwangana apfa kuba ameze neza mu mana Imana imwemera yazamura isengesho ibyo bintu byari byarananiranye mu bwenge no mu buhanga byose bikagira gute bigashoboka niyo mpamvu rero ndagira ngo nawe uriyo mwanya ucyumvira ijambo ry'Imana umenye ko hari icyo amasengesho akora hari cy'amasengesho ahindura hari cy'amasengesho rimwe na rimwe hari igihe umuntu asenga mbaze ncaha yabona ibyo ari gusengera wenda bidahise bishoboka ko kanya akaba yakwibwira ko hari Imana itamwumvise ariko hoya hari igihe ari wowe usenga wibwira ko bitabaye cyangwa se n'ugusengera akagira ngo ntakiraba ariko burya mu maso y'Imana haba habaye ikintu kidasanzwe yusomye igitabo cyo kuva mu bice 42:34 plutôt mbabarire hari amagambo agaragaza Mose amanutse ku musozi ku murongo wa 29 ngo yari afite ibisate bibiri by'amabuye mu ntoki byanditseho amategeko ariko we ubwe yarazi ko yabanye n'Imana aziko yatindanye n'Imana ariko agira ngo icyo yahawe n'icyo areba mu ntoki gusa ariko hari ibindi byakoretse Mose atabonye ngo ageze imbere y'Abayisirayeli haleluya ngo bamurebe bakajya babona waranabagirana arasukundi mu yandi magambo mu gutinda nawe n'Imana ku musozi yari yagiye w'amasengesho hari ubundi bwiza yahavanye watazi hari ibindi ibintu yahavanye watazi hari ibindi byakoretse watazi ndagira ngo nawe nkubwire ngo iyo igisenga ushobora kwibwira ngo ibintu ntibyabaye ariko mu maso y'Imana byakoretse ngo Abayisraeli bamureba bakajya bajya kwihisha mu gihe bagiye kwihisha kubaza kuti mu mpunga baramubwira ngo mu maso yawe hararabagirana iyo tukureba turabona twebwe ahari uri kutumena amaso ngo Mose akagiraho igitwikirizo yajya kubonana n'Imana akajya yakora igitwikirizo rero hari igihe ushobora gusenga ukabona bitemeye none ariko ndagutangariza ngo komeza usenge komeza uhamagara Imana komeza winginga Imana irahari distance iracyakora kandi izagaragaza ko ari Imana Imana ishimwe cyane rero naye amagambo twa dusomye ngira ngo tuganireho Imana ishimwe ntabwo nzigera nibagirwa aya masengesho amasengesho arakora ntabwo nzigera nibagirwa amasengesho umwe nigeze nsenga cyo gihe ndi muri ahantu hari ahantu tujyajyaga tujya hiti muri gobyori ubwo ababyumva muzahita mubyumva bumva ururimi rw'abaheburayo nyine n'urwo ngurwo muri gobyori twajyaga tujya ahantu ababyibuka muzaba mubyumva njye ahantu bitajyangwa nisenga y'amasengesho y'iminsi itatu mfite umuntu wari ufite agafaranga agiye kuntwara fiance wanjye kandi koko yabiteguye we yari agafite njye nababwiye mu buhamya bwashize ko nta mafaranga nari mfite ariko ndavanga nubwo ndafite amafaranga ariko mfite Imana ishobora byose mu gihe nasenga gasenga umunsi wa mbere Imana ntiyanyakura nsenga umunsi wa kabiri Imana ntiyanyakura ngeze ku munsi wa gatatu Imana yohereza haleluya Imana yohereza umuntu araza nsanga aho ngaho muri gobyori nyine mu buvumo kubabyumva araza arambwira ngo Imana ya Abrahamu na Isaka na Isirayeli yavuganye nanjye imishurira umuntu uri ahangaha noneho murebye mbona ni wowe kandi uwo muntu ntabwo yaranze araza arambwira ngo none Imana irambwiye ngo ufite ibyifuzo byinshi ariko harimo icyifuzo cya fiance wawe nari ngiye gusenga mfite icyo nakwita nk'agahinda mu mutima impamvu fiance wanjye yarampamagaye arambwira ngo ngwino hano nkubwire urabibona ko nta mafaranga ufite kandi koko ntayo nari mfite none dore kanaka uwo nguwo bari kumwe wafite amafaranga
kandi abantu bari kubijyamo bakambwira ngo umugisha uri kuri kanaka. Ntabwo nshatse kumuvuga izina impamvu z'umutekano mwihangane, kandi nawe azakurikirana ubu buhamya nabibona azimenya ariko azabona ko namwubashye Imana imuha umugisha. Noneho ndabyibuka amaze kubimbwira namubwira nti none se konye nta mafaranga mfite ngo nze mutange kugusaba vuba vuba uragira ngo mbikore iki. Namubwira nti kandi njye ubibwira birambabariza umutima, igikurikiye kuri ibyo njye nta mafaranga mfite ariko mfite Imana kandi nzi no gusenga. Mpita musezera ako kanya dutandukanye ajya mwubwo buvumo bwa jangwani. Ku munsi wa gatatu rero umukozi w'Imana ahasanga icyo yambwiye ni iki? Yarambwiye ngo Imana yambwiye ngo uriya mukobwa ufiyansa nubwo harimo abamushaka ariko nuwawe ntawe uzamutwara. Iyo dusenga tuba dukurura ubwami bw'Imana, kandi iyo ubwami bw'Imana bumaze kubana natwe, haleluya, rezo de pasika, amina Yesu. Y'ubwami bw'Imana haleluya bumaze kubana natwe, muzajya mwihangana bazabagukira iri jambo ry'Imana. Hari igihe umuntu avuga Imana nawe akajya yumvira imira mwuzura, ntabwo ibari twebwe tubihamagara, ntabwo tuzi uko bigenda, mujye mwitwihanganira. Noneho bwami bw'Imana bubanye natwe, mu yandi magambo twe tuba twinjiye mu bwami, ubwo bwami nibwo busigara buyobora, dusa nabwo, tugendana nabwo, dukorana nabwo. Imana ishimwe cyane. Arambwira ati ntawe uzamutwara, kandi dore ikintu cya mbere yambwiye. Yambwiye ngo areshuku asuku, numva neza isura yose arayimpaye nk'uko iteye, kandi watanze ni uwo muntu atamuzi. Arambwira ngo ikindi, arambwira ngo ukiva hano iki Imana yambwiye hari kadu uzasanga yaguteguriye ni sawu. Urumva Imana yo kubera ko ndimo ndasenga yirimo itegura za kado nzavamo nakira. Iyo usenga Imana hari ibyo itegura utareba, iyo usenga Imana hari ibyo ukora utarabona. None arambwira ngo icya kabiri gikurikiyeho, irambwiye ngo kandi dore ngiye kubona mbona hari ibintu birimo bimwirukankaho, ariko wowe uraza wambaye ikoti ry'umweru urabyirukankana byose biragenda, umufata akaboko muragenda, ntugire ubwoba ntawe uzamutwara. Ayo masengesho nkiyavamo nasanze hari kado yari yarafunze, kuko hari n'umuntu yari nzi gusengera nawe yari afite ubukwe ku cyumweru cyari buze, noneho hari njye ari kumubera garisiyo doneri, noneho kandi nawe akaba fiye doneri, noneho yarateguye kado azama nsanga yamaze kuyigura yarayifunze, nibyo yafunzemo wenda ntabyo mbabwiye. Abazashaka bazaca ku ruhande bampamagare nzabibabwira, ntacyo bitwaye, ariko ntago tubivugiye hano. Yarafunze utuntu aratumpereza akizana kado, ndavuga nti noneho ubwo bazi gutwara, Imana yabonye kado ndi mu mwobo, hazagira ugukora, ishobora byose iri kumwe natwe. Imana ishimwe cyane. Rero nari ngendeye kuvuga ngo amasengesho n'urufunguzo rushobora kuvuguruza amabwiriza yose yandi yari yashyizweho. Mwese murabyibuka, biravuga ngo Moridekayi uyu yari ku irembo ry'ibwami, Esiteri ari ibwami, amategeko n'amabwiriza byatanzwe. Biravuga ngo ndetse bavuze ko umuyuda wese ahari agomba gushakisha akicwa, ariko mu icyo gihe babiteguraga, bamaze kubitegura, Moridekayi yatumye kuri Esiteri aramubwira ngo Imana yacu, Imana y'Abayuda, nta kindi twakora, dufata yitatu dusenge. Bafata uwa mbere barasenga, bafata uwa kabiri, bafata uwa gatatu. Bibiri avuga ngo birangije bamaze gusenga, Esiteri aratinyuka ajya imbere y'umwami, agenda mu gihe kitemewe ariko yitwaje intwaro yitwa gusenga. Ngahageze urufunguzo ruraboneka, bamutunga inkoni baramubwira ngo nicyo ushaka mwami kaze Esiteri, naho yaba ari umutungo cyangwa se ari kimwe cya kabiri iki gihugu twakiguha. Aya masengesho ahindura imigambi ya Moridekayi, ahindura imigambi ya Hamani, bituma uwari kumanikwa ari we ugira gute wicara ku ntebe uwakamumanitse abari wumanikwa. Ndagira ngo mbatangarize kabiri ibyakozwe n'intumwa, muzambabarire musome mu bice byaho 16, munyemere muzasome ku murongo wa 25. Biravuga ngo ariko mu gicuku Pawulo na Sila barasenga, mu gihe basengaga baririmbira Imana, barimo baririmba ngo amasengesho yabo arazamuka agera ku Mana. Haleluya! Ngo agereyo Imana imanura imbaraga zayo, izi mbaraga z'Imana zamanukiye mu nzu ya gereza. Ndagira ngo ngutangarize hari ibintu dogitera adashoboye, ariko amasengesho yanyeganyeza. Egera Imana bayavuga, egera Imana batakwemera, kuko Imana yita kugusenga nuko batagira shinge na rugero. Muzasome
usome Zaburi ya jana na kabiri umurongo wa 18 yaravuze ngo nitaye kugusenga nuko batagira shinge na rugero ndasuzuguye gusenga kwa Imana ishimwe haleluya biravuze ngo Paulo na Sila bagisenga izimbaraga ziramanuka zinyeganyeza amatanguro cyangwa simfatiro zizu ziranyeganyeza iminyururu yari baboshye cyangwa samapingo birakinguka bimaze gukinguka iminyururu ya bose imaze kudohoka ngo imiryango ukinguka nta ugikozeho ndabibutsa bene data bashiki banye ko Imana Paulo na Sila bahamagaye n'uyu munsi uko yariri ntabwo imbaraga zayo zagabanutse ziracyari zambaraga niyo nawe rero uri muhamaga ndagira ngo ngusubize mu bihe byo gusenga utitaye ku mbaraga z'icyo usengera wireba imbaraga z'icyo urwana nacyo reba imbaraga z'Imana uri kuvugana nayo maze uyihamagarize yinjire mu kibazo Imana izaza ntabwo izaceceka muzasoma ibyakozwe n'intumwa 12 nihuta cyane kubwo uyu mwanya wacu tuba dufite Bibiliya ivuga iki iravuga ngo nuko Herode amaze kwica Yakobo arishima Abayuda baramunezera ngo ariyogeza afata na Petero amujyana mu nzu y'imbohe igihe cyose yara la sande costipo rabi Yesu biravuze ngo akimumara kumuhamagara ngo amugejeje mu zimbo haramufunga ngo ariko asanga ari gihe cy'imitsi midasembu aravuga ngo pasika nirangira uyu mugabo tuzamwica igihe yateguye kumwica biravuga ngo ijoro Paul haleluya ijoro yarara yari bumwice Petero ngo aho yarari abitorero bagira umwete wo kumusabira ku Mana Bibiliya iravuga ngo barasenga ng'Imana yohereza marayika aza mu nzu y'imbohe abwira ako kanya akomanga Petero mu mbavu shimira Imana ko niyo umuntu asenga hari ibyiringiro agira abandi badafite hari ukwizera agira abandi batagira umuntu wari uzi ko mu gitondo aza kuzinduka apfa araryama arasinzira abarinzi bo kanuye amaso abamurwanya bayakanuye ariko waryamye avuga ngo ndyamye mu mahoro niyoroshe imbabazi urukundo rwe nirwo rungose ukubako kw'imoso kuraseguye mbese niki nabasha iyo umuntu asenga agira ibyiringira abandi batagira iyo umuntu asenga aba mu buzima abandi batabamo iyo umuntu asenga abona ibyo abandi batabona iyo umuntu asenga areba ibyo abandi batare hari yindi si abatuyemo mu buryo bw'umwuka haleluya Bibiliya iravuga ngo ako kanya sinziri marayika mukomanga mu mbavu aramubwira ngo Petero kanguka ubyuke Petero akangutse agira ngo ni ibintu by'inzozi ngo ako kanya aramubwira ngo erega fata ukwete inkweto zawe Petero arazikweta ariko agira ngo ni ibintu byo kurota ndashimira Imana mu gihe cyo gusenga hari igihe Imana igutunguza ibintu nawe ukagira ngo ni inzozi hari ibintu Imana igikorera abasenga ku buryo ushobora kwikanga haleluya Bibiliya iravuga ngo aramubwira ngo si ibyo gusa shyiraho umwitero Petero ngo ibyo byose abikora yibwira ko ari inzozi ngo batere intambwe ya mbere bajya kuba ari inzozi ba mbere ntibamenye ibyabaye bageze kuba kabiri ntibamenye ibyabaye mu masengesho harimo imbaraga zisinzirize ibyakurwanyaga mu masengesho harimo imbaraga zinanize ibyaguhigaga kandi nagira ngo mbatangarize bantu banyabwenge bari hejuru basiyanse mwese munyemere muteze amatwi ni ukuri kw'Imana niba mwemera ko umurozi atongera ibintu ari kure nk'iriya bikaza bigafata umuntu hejuru y'izo mbaraga batongereje hari imbaraga zima nanjye muri iri sengesho mu iryo sengesho urimo nagira ngo ngutangarize ko harimo imbaraga zivuguruza imigambi ya Satani mu izina rya Yesu Bibiliya ivuze iki iravuze ngo ako kanya ngo bageze ku rugi rwari rukinze ku murwa rwari rukingisha ibihindizo by'ibyuma biravuga ngo uyu muryango ubabonye urabikingurira ndagutangariza kw'iyi Imana Petero yamukozeho ibi ngibi ikamukingurira ikamukura mu basirikare 16 bari bagose inzu y'imbohe bamutayemo hagati aboshye iminyururu ku maguru n'amaboko Imana ikabikingura ntaho yagiye nanjye nawe niyo Mana dusenga niyo Mana twizera ndagira ngo mbwire nubwo ureba imbaraga zibyakurwanyaga ari kukimara gutega amatwi ijambo ry'Imana akira urufunguzo mu izina rya Yesu akira urufunguzo haraho ugomba kugera ndagira ngo mbabwire ko amasengesho ajya afata umuntu akamuvana muri kamere ye ya kimuntu akumva yarabaye umwana w'Imana amasengesho aragufata akakuvana muri gakondo y'iwanyu ukumva yarabaye umwana kandi byari byarananiranye byose haba mu mwuka haba mu mubiri mu buryo bwose bigakora ugasigara ugenda wumva ko umwami Yesu ahunda ukabona kutakirinzwe n'abantu ahubwo urinzwe n'imbaraga z'ijuru ukabona kutakirwana n'ibikurwanya ahubwo hari Imana ikurwanira ukabona ko hejuru y'ibikura hari dosifo the mean with tie reka nkubwire
hari igihe umuntu agufata akakumanika mu myenda, hari abandi bagufata bakagushyira mu mazi, ngo hari abandi batabika. Ariko ndatangaza ko ibyo bakoresha n'imbaraga z'abarozi. Hejuru y'izo mbaraga hari imbaraga zima. Egera Imana usenge. Ijambo dusomye biravuze ngo Uwiteka yiyereka Salomo nijoro aramubwira ngo Salomo, numvise gusenga kwawe, njye ubwanjye Uwiteka nitoranyirije aha hantu ngo habe inzu yo gutambirwamo ibitambo. Ntabwo Imana ikiri kuvuga inzu ya Yerusalemu kubera aka kanya. Muzasoma urwandiko Pawulo yandikiye Abanyakorinto, ni igice cyaho numva ari cya 6:19. Yaravuze ngo mumenye neza yuko imibiri yanyu ari insengero. Imana yivuga urusengero iravuga, we mushiki wanjye mwene data, wowe ni wowe Imana isigaye yireberamo. Ntabwo ikijya mu nsengero zubatswe n'intoki, ikeneye gutura muri wowe. Maze wasenga bikagaragara ko Imana iri kuvuga ako kanya, ukabwira Satani ngo hejuru yawe Satani. Hari amagambo wavuze ariko hari ijambo ryavuzwe n'Imana. Wa murozi hari ibyo watongere, ariko nge ndagutongera mu maso y'umwami wacu Yesu. Niko na Pawulo yabwiye Timoteo, urasha wa kibazo ntubwira Imana ibibazo, ahubwo ukabwira ibibazo ko hari Imana. Haleluya, hari Imana ishobora byose. Aramubwira ngo numvise gusenga kwawe, none nitoranyirije inzu kugira ngo ibizi yo gutambirwa ngo ibitambo. Aramubwira ngo naho njyewe Imana ubwanjye Uwiteka naba nakinze ijuru, imvura ntigwe nkayihagarika, narangiza kandi ntibigarukire aho ngaho, ngategeka inzige zikaza zikona igihugu, nyuma yabwo mwohereza mugiga. Ibi ni ibintu Imana yivugiye bitatu by'ibyago bikomeye. Imana yagarutse ibwira Salomo, iramubwira ngo ariko abantu banjye karimwe, ishyiraho kabiri avuga ngo witiriwe izina ryanjye. Mu yandi magambo, nabatoranijwe mu bandi, nabavanywe mu bandi. Muzasoma, Imana idufashe cyane. Ku bantu bajya basoma ijambo ry'Imana, muzasoma ubutumwa bwiza bwose ko bwanditswe na Mariko na Naruka Prito Naruka mu gice 18. Muzasanga ijambo rivuga ngo hari umupfakazi watitirije umucamanza, aramutitiriza. Uyu mucamanza aravuga ngo nubwo njyewe ntubaha Imana sinite no kubana, ariko kuko uyu mupfakazi anduhije ndamurengera ngo adahora iminsi yose akandushye. Murongo wa gatandatu hari ijambo rivuga ngo nuko umwami Yesu aterura ijambo abwira abamwize, aravuga ngo ntimwumvishe ibyo uwo mucamanza ukiranirwa yavuze. Ubwo bibaye bityo, Imana seyo ntizarengera intore zayo zitakira ku manywa na nijoro. Aravuga ngo mbese yazirangarana, ndababwira yuko izazirengera vuba. Rero Imana ibwira Salomo, abantu banjye bitiriwe izina ryanjye nibicisha bugufi bagasenga bagashaka mu maso hanjye, nanjye nzumva ndi mu ijuru. Ijambo rya mbere, nzahera ku bicumuro mbababare. Kabiri kandi nzahita ko nkize igihugu cyabo. Imana ivuga igihugu, ivuga wowe kuko iki gihugu kitarimo abantu nticyakwitwa igihugu. Wowe usenga nabusengera muzakirana nabo, kuko hari icyo Imana yumvise isengesho. Imana ishimwe. Haleluya, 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 haleluya. Nobelosi riwiri stars. Iravuga ngo uhereye none, ndagira ngo ukimara kumvira ijambo wakira urufunguzo mu izina rya Yesu. Niba hari uburyo utari warahindukiye, hari uburyo utari mu mwanya neza aho Imana igushaka, iri jambo ukiryumva. Imana iravuga ngo uhereye none, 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 ukiryumva ako kanya, fata umwanzuro w'ibintu bigomba gukoreka mu izina rya Yesu. Uhereye none njye Uwiteka, amaso yanjye azajya areba, amatwi yanjye azajya yumva gusenga gusengerwa aha hantu. Mu yandi magambo, wowe cyicaye aho uteze amatwi urimo wumva amasengesho yawe, umwanzuro umaze gufata kwinginga Imana, amasengesho ya Imana igiye kuyumva, gutaka kwa Imana igiye kukureba, gukora kose ukoramo Imana izajya yu reba ngo kuko ubu nitoranyirije Yesu. Mbese mushiki wanjye mwene data, ni wowe Imana ikeneye igutoranye kugira ngo ube umumaro muri yo, kuko ubu nitoranyirije inzu nkayereza kugira ngo izina ryanjye ribe mu iteka ryose. Imana ishimwe. Ntabwo uyu munsi nifuje gutanga ubuhamya bw'ishyaka ry'Imana agiye gukora mu masengesho nabahaye ako gato, ariko ntabwo ngira ngo nkubwire ibyabaye ku bandi. Nawe fata ugerageze, niba bikunaniye hamagara abakozi b'Imana musengane Imana. Ni ukuri amasengesho arakora, amasengesho arahindura, amasengesho arategeka, amasengesho arasenya ibyananiranye byose, amasengesho arabikora. Rero muri aka kanya ndagira ngo munyemerere, ntabwo nasoza ntinginze Imana, ndagutangariza kuri urufunguzo ukirwakira ako kanya wowe
injira mu bihe byo gusenga nubwo ubona hari ibintu byananiranye hejuru y'iki kibazo cyogarije isi yose hari imbaraga z'Imana turimo duse kandi na usenge ibyo ureba ukabona biguteye ubwoba wowe ntacyo wabikora ariko ndagira ngo utangarize hari imbaraga z'Imana kandi akwibutsa ko imbaraga Imana yateruza ibiro bitanu nizo mbaraga yateruza ikamyo yuzuye amatoni n'amatoni imbaraga Imana ikoresha ikora icyo tuntu ubona tworoshye nukomeza kuyegera ninazo mbaraga zakoreramo igukorera ibyo ubona ko bidashoboka rero akira urufunguzo mu izina rya Yesu kandi Imana nyiramahoro ikomeze ibane namwe ikomeze ibane nawe wowe uteza amatwi kugira ngo izina rya rikomeze guhimbazwa hari ibyo ubona bitashobokaga hari ibyo ubona byari byaranze hari ibyo ubona bitari kukunda ariko nagira ngo utangarize akira urufunguzo rw'isengesho rukingura imiryango yari yaranze gukinguka rukwinjiza utajyaga winjira rukukiza indwara zananwe na kuba dogiteri usenge Imana ikora imirimo n'ibitangaza narije kubwira ngo isengesho n'urufunguzo batarahanura batarabwiriza egera Imana hala siri wiri stance kode ma enoma kode stai kuko muri yo haleluya harimo ubushobozi butuma ibyari byananiranye bishoboka Imana iguha umugisha cyane guhera none Imana itangira igendana nawe Imana ibaha umugisha cyane mu izina rya Yesu Kristo rero reka dusenga n'Imana uteza amatwi maze izina ry'Imana yacu rishyirwe hejuru Mana mu izina rya Yesu Kristo ndahamya ndashidikanya wowe waduhamagaye ubwawe maze kuvuga ngo kandi ibishimwa nimubikura mubigawa muzaba nk'akanwa kanje ndagira ngo buri wese uteze amatwi ikintu cyose yarafite kuko nzi neza ko ikintu cyose kigira amatwi imbere yawe ikiri iyo uvuze ibitumvaga birumva kukuhamagara ibyaremwe byose bikitaba nanjye ndasenze ari ikibazo cy'uburwayi ku buzima bwumvishije ijambo ryawe mwami umwiyereke haleluya hari inzingo zari zirimo zisenyuka mana ijambo ryawe rizubake kandi ryubakire ku rufatiro ku buryo umusingi w'ijambo ryawe ukora ibyari byananiranye aba bagwaga buri munsi kubera kuko babona ko hari ibibazo rimwe na rimwe by'uko insengero rimwe na rimwe zikinze batakibonaho bateranira ni twebwe rusengero ruzima ndasenze mana nubwo zikinze uracyavuga uracyakora haleluya uracyumva basenga ni sabelo star de nome wiri kirista enema wista ndahanurira buri wese kwiyumva mu rusengero Imana ikoreramo kugira ngo guhera kakanya uyu munsi ibyari byaranze urufunguzo rukingura imiryango urufunguzo runanize ibyari byarananiranye urufunguzo runanize amaboko y'abadayimoni abarozwe bakurweho izo mbaraga imyuka babohereza ayo mahembe turafata mpiri turakubita hasi mu izina rya Yesu Kristo duhaye ikazi Imana Data n'umwana n'umwuka wera kugira ngo buri wese wumvishe ijambo yakire imbaraga zawe kandi kuboko kwe kuri imirimo n'ibitangaza urakoze kuri Imana va gusenga kandi uri Imana isubiza kandi igitinyiro cyawe kibe kuba kwizera umugisha Isezerano TV bakomeze kwamamaza inkuru nziza impande zose haleluya n'abakozi babo bose mana aho bari hose bagire neza turagushimiye turasenze kandi igihugu cyose mwami kiri kwiza kizumva ubutumwa uzagira ukihindura muri icyo gihugu kugira ngo bimenyekane kuri Imana twahamagaye kandi urufunguzo rwe rwakora imirimo n'ibitangaza tubisabye Imana twizeye mu izina rya Yesu Kristo amen Yesu abaho umugisha nge twavuganaga nkuko nababwiye nirizinde Eric nomero yanjye nkoresha kuri WhatsApp ni uguteranya 50 plito mumbabarire nakono guteranya 250 72 2 8 5 4 6 5 3 uguteranya 250 72 8 5 4 6 5 3 Imana ibahe umugisha cyane mu izina rya Yesu turabakunda amen.